twagiye twumva ikibazo cya rubwiro herive rubwiro herive hajemo ikibazo kivuga ko ushobora washobora kuba n'ubu akiri i Rubavu kesi ye imeze gute nk'uko warubitubwiye ko arimo kapitene ariko atabashije kuboneka ku muriro wa mukinnyi nibyo koko rubwiro herive nawe ni umukinnyi wacu ni umukinnyi rero ukurikiranywe n'inzego z'ubutabera yari amaze igihe i Rubavu aho tudete imeruka ni uko ni umukinnyi ubusanzwe ukinira reyonsipo n'ikipe y'igihugu ariko yagize yakurikiranwe n'inzego z'ubutabera yabanje muri ribu rero inyuma ajyanwa mu bushinjacyaha amazeho iminsi itanu uyu munsi nibwo yavanywe mu bushinjacyaha ajyanwa mu rukiko munsi w'ejo kwa kabiri nibwo hazabaho kuburana ku ifunga n'ifungurwa rye oke ndagira ngo ubundi utubwire ese ubundi kesi ye imeze ite ko abantu bagiye bavuga ibintu bitandukanye bamwe baba bati yaragiye muri congo abandi bafashwe kubera ikibazo cy'ibyangombwa abandi bakavuga ibindi ubundi nkawe nk'umuvugizo wa ekipe kesi imeze gute kugira ngo umubare abantu ruje ni ibigirango nyine ibintu biri mu nzego z'ubutabera ntabwo buriyo siporo ariyo igomba kubikomantaho gusa na nubwo ahari tunabyemerewe icyo tuzi ni uko rubwiroherereve yagiye koko muri kongo icyo gihe hari dayi dayi ofu hari umunsi w'ikiruhuko mu ikipe ya leon siporo ntabwo bari bukora imyitozo we rero avuga ko yari agiye kwivuza ubwo rero yari agiye kwivuza nyuma ariko baza gusanga yakoresheje ibyangombwa we yita ko biri byo bo bakeka ko bishobora kuba atari ibyangombwa bya orujinali ubwo rero navuga ko ibyo uh, ari byo byose eh? inzego z'ubutabera nizo ziri gushishoza zigakora umurimo wazo n'abanyamategeko ntabwo nabivugaho byinshi cyane o oh yes ntabwo yavugaho byinshi cyane ku bijyanye n'ibyofungwa rya ni rugwiro erive gusa nk'uko mubyumvishe nuko uyu munsi cyangwa umunsi w'ejo hashobora kugira icyo ubutabera biza kubivugaho ubwo byinshi ndakeka ubuyobozi bwa ekwiti yaresiporo nk'uko tujya tubibona ku matwita bizagenda bisobanuka gahoro gahoro gusa reka tuze tuvugane kuri taransiferi mu kanya tubonye y'itizwa rya sugira erineste itizwa rya sugira erineste ubundi rihagaze gute hamwe turi kubona ibintu bigiye bitandukanye hamwe nasomye ko ari amezi atandatu ahandi n'umva cumi n'umunani abandi bati ese nta mpungenge zifite ko haza kubaho ihererekanya nk'uko bamwe mu bantu bavuga ko uwo bita bizimana nike ashobora kujya muri aperi bikaba ariwo mutego waba urimo cyangwa ryo ibanga ryaba ririmo mu bijyanye n'itizanywa y'uko bizimana nike yajya muri aperi efuse maze bakaba babahaye isugire yuneste wadusobanura kugira ngo n'abantu bafite urwo rushusho rubine urakoze kumbaza icyo kibazo Sugira yuneste ni umukinnyi mwiza ni umukinnyi ni umukinnyi uzwi ni ko ari umukinnyi w'igihugu ni umukinnyi usaidira ni umukinnyi wihaye karifikasi y'ikipe y'igihugu y'u rwanda mwaka ko ijya muri cani twebwe rero nka leo sport turi kwiyubaka dukeneye kongeramo amaraso mashya kugira ngo turebe ko twakwitwara neza mu mikino ya shampiyona yo kwishyura wenda nka information nabaha nuko phaseriture igomba gutangira ku itariki enye rutayizamuka twari dufite ubu yitwa sarupongo mike azagenda ku itariki ebyiri ajya mu gihugu cy'ubushinwa ariyo siporo rero igomba gushaka ibisubizo kimwe mu bisubizo twaguze abakinnyi bakinaga muri sza shampiyona zo hanze arimo kayumbasotel ndetse n'uyu musore bita donyogo aba rero bombi ntabwo bemerewe gutangira imikino ya fazeretr kubera ko transfer z'abakinnyi bava hanze ngo zizafungurwa ku itariki cumi neshanu kuva ku itariki itariki kugera ku ubaze ushobora gusanga tuzaba imikino ine cyangwa itatu ya champion ntabwo tuzayikina tudafite cumishanuuzushoausaudumiyap tutahe dukeneye rutahizamu dufasha kugira ngo turebe ko twakwitwara neza muri iyo mikino ku buryo tutazakora ikosa na rimwe nk'amakosa twakoze muri fazare yo gutakaza imikino imwe n'imwe itari na ngombwa twebwe rero nka nk'ubuyobozi ni muri urwo rwego mu gushaka igisubizo harimo nta sugera ya nka rutayizamu navuga ko utari gikoreshwa ariko tuzi ko ari umutayizamu ukomeye usibye wenda ibibazo perisomeri yagize twebwe rero twaramwegereye turamuganiriza ndetse nk'umukinnyi ugifite n'amasezerano mu ikipe ya peri tuganiriza n'ubuyobozi bwa peri cyane ko utamukoreshaga ku mpamvu zabo bwite twebwe tumubonamo igisubizo tuganiriye na staff tekinike yacu ni ukuvuga abatoza ndetse n'abajyanama mu bijyanye na tekiniki bacu batubwira ko ari umwe mu bakinnyi usibye kuba ari rutayiza mwiza mpuzamahanga ariko atuye uko ari umunyarwanda ko yadufasha muri icyo ngicyo rero twaraganiriye n’ubuyobozi bwa pe tugira aho duhurira ndetse na sugera tugira aho duhurira ni nayo mpamvu mwayibonye ko muri iki gitondo twasinyanya amasezerano yo kugira ngo sugera dukinire nk'intizanyo mu ikipe ya leon sporo ni umukinnyi wacu rero kugeza uyu munsi kugeza igihe ibyo twasinye bizarangirira muri kontara yanyu harimo bamwe ko bari kuvuga amezi atandatu abandi bakavuga amezi cumi n'umunani bihagaze bite kugira ngo umare abantu urugero sugera ni umukinnyi wacu kugeza iyi sezerani ubwo bivuze ngo ni amezi atandatu cyane oke none se iti bari kwitiranya ibyo bintu bibiri nk'uko nabikubajije jean paul nkaba nifuza ko babisobanura nk’umuvugizi wa ya ekipe yaresiporo n'ubundi bivuga ko hashobora kuba hari icyihishe inyuma y'iri kizwa rya Sugira linneste bivuga ko uwo bitabizi Bizimana niko ashobora kwerekeza muri ekipe ya peele nk'ubuyobozi ni ze mpungenge mushobora kuba marabafana abizimana yanike ni umukinnyi wacu mu gihe cy'imyaka ibiri ahubwo ubuyobozi turi kugerageza kumwegera ngo tube twamuganiriza turebe ko yatwongerera n'amasezerano abe yaba imyaka ine ntabwo rwose ibyo ngibyo ari byo ntibihuha kumwe muri taransiferi haba havugwa ibintu byinshi taransiferi z'imbere mu gihugu zirarangiriwe munsi ku itariki ya mirongo itatu z'ukwezi kwa cumi na kabiri bibiri na cumi n'icyenda ubwo saa sita z'ijoro ubwo saa sita z'ijoro ntizigere aho ubu yanike bavuga atagiye bivuze ko biba ari ibihimbano cyangwa se n’ibinyoma biri kuwirirwa bikwirakwiza ariko njyewe nk'umuvugizi wa leon sporo nabahamiriza ko abareba batuze bashyire hamwe sugiraje kunganirana na yanike bizimana kugira ngo turebe ko twatwara igikombe ntabwo twe turi kongeramo ingufu ntabwo turi gutakaza ingufu ibijyanye n'uko salopongo ari kugenda ku itariki makumyabiri n'ebyiri bikaza guhinduka ese byaje kugenda gute ni ubwumvikane buke bwabaye kuri kominikasiyo cyangwa ni ukubera ko hari ibyo mu mugo abagomba cyangwa ekipi kominikasiyo itagenze neza igihari ni uko twari dufite umukino ukomeye ku itariki makumyabiri n'imwe kugira ngo turangize faseri rero nk'abantu bari bakeneye salopongo mike twababwiye ko salopongo ari umukinnyi ari umukinnyi n'ibyo wacu ariko niba banamwifuza bamutegereza phaze ariko arangira ibyo rero byatumye itike y'indege yimurwa bamuha n'umwanya wo kwitegura kugira ngo agende yiteguye neza twakinnye ku itariki makumyabiri n'imwe tubizi ko azagenda ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere ibijyanye n'amasezerano ese ubundi bimeze bite sarupongi aramutse avuye muri ekipa yaresiporo akajya muri ekipa mu bushinwa nk'uko bivugwa ubundi ni igice agomba resiporo ni igice mu mugongo iriya kipe yarebye rayon sport nkuko twabibabwiye tuti mu masezerano ureba ikipe ifite amasezerano y'umukene ikipe rero yarebye rayon sport hari ibyo twayiganirije ndetse hari n'ibyo twababwiye ko witwa salopongo yifuza hari n'ibyo nka rayon sport natwe ubwacu twifuza ibyo rero byose navuga ko tuzagenda tubitangaza salopongo yamaze kugenda rero jean paul hari tujye kuganira hari ibintu byagiye bivugwa abafana bamwe na bamwe batiri kumvaho rumwe cyane cyane kuri jile uri mu ngo byari byavuze ko agiye kujya hanze bakaba babaha n'amafaranga ku bijyanye n'amasezerano afite ariko hajemo ikibazo nyine cy'ibyangombwa birangira atagikoreshwa nka ekipa ya siporo ubundi jile uri mu ngo bimeze biteye hagati yamunyareye siporo yo muganire bimeze bite kugeza no ubungubu kugira ngo n'abafana bamenye amakuru yabo jira uyu mwengu ni umukinnyi wacu kidufitiye amasezerano ariko mu by'ukuri nk'uko bivuze nawe ntabwo tumufite hano mu rwanda ubu ngubu ari mu gihugu cy'ubushinwa we yamaze kugenda ndumva yaragiye ku itariki cumi n'eshatu nihari ni umukinnyi rero nawe ugomba kugurwa muri kiriya gihugu hanyuma ariyo nsi paul ikagira ikimubonaho mu rwanda aho gukina ntabwo byari bikunde kubera ikibazo cy'ibyangombwa murabizi byarasakuje n'ubunana byinshi mbivugaho nuko rehenze ukuntu ntabwo ariyo itanga ibyangombwa cyangwa ngo iba ari nayo ibyambura igihe hari nuko twari twabuze lisansi kandi dufitiye amasezerano kandi amasezerano twamutanzaho amafaranga ni umukinnyi rero nawe tworohereje kugira ngo abone uko agenda byoroshye ariko natwe nk'ikipe tugira icyo dusigarana kandi ibyo bintu rwose navuga ko biri mu nzira nziza amakuru yaba hari avuga ko Nyandwi nyandwisa we byamaje kugaragazwa ko yaba yarari na ekipi ya siporo ese ibijyanye na hose Habimana yito byo bimeze ntibyo nyandwisa ubundi iyo sport ni ikipe iyo wayinjiyemo ihitamo umuryango wawe ntabwo ni umupira w'amaguru ni akazi n'ibyo ni abakozi bacu ariko ni riyo siporo burya ikirusha ndima kipe yo mu rwanda igituma abakinnyi bose ubona banayikunda ni uko bihinduka famiye bikaba iby'umuryango navuga ko rero kuri ekipe ya leon sportsadam yadusabye gusohoka muri leon sports kubera ko yabonaga amaze igihe adakina atabona umwanya wo gukina kubera ko ahari wenda abahari bamurusha urwego dusaba ko tumukundiye twamureka akajya ahabona umwanya wo gukina kugira ngo atere imbere imyaka ye imwemerera kujya ahabona umwanya wo gukina ibyo rero twarabimufashije turabimwemerera turamuririza inga rwose aragenda aabuseni nawe ni umukinnyi nawe wadusabye ko twamurekura nawe akajya gushaka gushakakira kuko ntabwo ari gukoreshwa ibyo rero ni icyemezo nk'ubuyobozi tugomba gufata tukareba niba abokinnyi dufite baduhagije kugeza sezo irangiye nawe tukamworohereza nk'umukinnyi mwiza nk'umukinnyi twabanye nk'umuntu w'umunyamuryango wacu wareba Sport akaba nawe yatera imbere nk'umukinnyi ukiri muto ushaka ko bakariyeriye yakura ese ku bijyanye n'abakinnyi mushaka kongeramo kuri ekipa ya siporo ubundi bihagaze bite ni muri mediyane ni muri atake ni muri defanse ubundi kugira ngo n'abafana bagende bamenya ibiri muri iyo siporo muri nomero ikato ntabahe bakinnyi mwifuza kongeramo muri ekipa ya siporo ntibwira ko ibyo twagomba gukora twarabikoze hagati twashaka kuharamporosa ntabwo birakunda neza ariko ibintu bishobora gukunda impande zacu zataka za wiga abawinga turashaka nabo kubongeramo ibyo nabyo turi kubigerageza kubikoraho ku buryo twitekereza ko no muri umwari defante murabizi ko twongeye umwuka yumva ndetse n'umwana twakwiye mu ikipe y'isonga ukina ku ruhande rw'iburyo yugarira bita akiseri umusore rwose ugaragaza ko afite n'akazoza nibwira ko rero iyi faze leta izatangira dufite ikipe imeze neza ku buryo amakipe agomba kutwitega binavuga ko noneho ni abafana ba kipe ya siporo bitewe n'abayobozi umugambi muyifite cyangwa icyizere mwe muyibonamo amanota atandatu biroroshye kuyakuramo na muke biroroshye cyane na cumi n'ane twayakuyemo nka nsikwa atandatu umupira uridunda dufite imikino cumi n'itanu nababwiye ko ari amanota mirongo ine n'atanu mu rwanda nta kipe iratwara igikombe ifite amanota mirongo inani na tuba dukinira amanota mirongo icyenda iyo twakabije ndumva ari umwaka ushize twagize mirongo irindwi n'abiri n'ibatari n'atatu bivuze ko rero haracyari kare rwose turacyafite yo kubona amanota mirongo irindwi na ok ngira ngo tugana ku musozo ndumva wumva tutatandukana ntakubajije kino kibazo cyane cyane kuko ni kimwe mu bantu bafite ni kimwe mu bibazo abantu bafite amatsiko ejo muri interiviyu y'umutoza mutoza kirasare yavuze ko gutoza rero siporo nta kibazo muri na faze returu tayari ariko se nkamwe nk'ubuyobozi bimeze bite kuri shuti lisite y'abatoza mufite cyangwa ni n'igihe kimuteganya mushobora kumuha ameza atandatu akagumera nk'umutoza mukuru cyangwa hari ubundi buryo mugiye kubikora urakoze turi gushaka nibyo umutoza waba uri ku rwego rwo gufata iyo siporo kuko ku buryo abantu batagira n'ubwoba kirasareho nawe ni umwe mu batoza beza na mbere yuko zamuririye nzu kwa rusibye ibyangombwa nibwira ko yari umwe mu batoza beza bari bafite bari bafite ikipe nziza kandi yagaragazaga ko inakomeye ni umutoza mwiza rero ushobora gusigarana ikipe ntugire ikibazo ariko nanone kumushakira umufasha kugira ngo imbaraga zikomeze kuba nyinshi nibwira ko aricyo kiba kituraje ishinga nk'ubuyobozi rero ubuyobozi turi kuganira n'abatoza benshi ndetse bamwe bigeze kure nibwira ko na mbere ya faze retura umuntu ushobora kubona umutoza uje kuyobora ariyo siporo ibyavuze ko harimo mu batoza twagiye twumva harimo moses basena utoza equipe ya sanirayizi bivuga ko no kugira ngo kayumve sotera sinya hari byari byavuze ko kasambunganira ari wari wamwohereje kugira ngo mubashe bashe kuba bazakorana nk'umukinnyi we nk'uko buri mutoza wese aba afite abakinnyi be unadukomoreze ku kibazo cya babawa samusoni bishobora kuba bivuga ko ari taransiferinari ishobora kwerekeza muri rege mwere kamere ku cyanyuma babawa samusoni rutahiza mwiza isezo yabashije kwigaragaza ariko ntabwo ntabwo rwose nta biganiro twigeze tugirana nka leon sports ni umukinnyi wa sunrise ntabwo twizeze rwose tumwegera ngo tuganire turebe ko yaza cyane ko twanabonye na rutayizamu n'ubundi mwiza na none se ugira erineste abatoza rero harimo abatoza benshi bari hanze y'igihugu ndetse n'abari mu gihugu ntabwo rero turagira igihe cyo gutangaza uwo ari we wese ariko igihe ari nuko hari abatoza turi kuganira ok numva ko umuvugizi wa ekipe ya reyo Sport byose agiye abitubwira gusa ubaye hari ikindi kibazo usigarange ku mutima ndumva kitwandikira ubundi tukakimukubariza kuko abereho kugira ngo abavugire ubwo ndavuga cyane cyane abafana ba ekipe ya reyo Sport gusa dusoza nyine ndumva ari ukubifuriza noheri nziza n'umwaka mucya muhire nk'abafana Sport ndetse nso ni byo koko nk'uko natangiye mbivuga ndifuriza abayobozi bakuru b'igihugu cyacu cy'u rwanda noheri nziza n'umwaka mushya muhire wa bibiri na makumyabiri ndifuriza kandi abanyarwanda bose umwaka mushya muhire wa bibiri na makumyabiri ndifuriza abakunzi ba leyo siporo abayobozi ba leyo siporo n'umuryango mugari w'abaleyo n'abasiporutifu bose bo mu rwanda umwaka mushya muhire wa bibiri na makumyabiri uzababere w'amata n'ubuki saa murakoze cyane na